Reka nizere ko meze neza cyane kabisa aho muri hagiye hatandukanye mbaye zikazo rero makuru ya siporo agezwe aka kanyange mugiye kwandikishimire Anastase. So turahera muri ekipe ya Nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitoto na ekipe ya APR yamaze gushyiraho ozimwe mu nzego mugiye kuri mu rwego kugira ngo bakomeze kugarura umwuka mwiza cyane muri ekipe ya APR. Murabizi ko bari kugenda bashinzwa rwose kuba harimo abantu benshi muri ekipe bikanatuma nyine n'umusaruro wabo ukomeza kuba nyine bijyanye ngo nibibagendaho kandi na mu byukuri nanyandiko zari zigaragaza ibyo bashinzwe. Rio tuna Colonel Muyango yagezemo namwe nimwe mu mazina akomeye cyane kabisa yongewe muri ekipe ya APR ariko nanone haracyatorwa n'abandi bayobozi. Ekipe ya APR igiye gushyiraho inzego ziremereye cyane mwoka byaramwe yaza mwajya he kurongira ngo muri kumva ko mu by'ukuri ekipe ya APR FC kugenda ifata imyanzuro ikakaye cyane kugira ngo ikomeze gukumira nyine ibintu byose bishobora external factors cyo gutuma ikomeza akunganya ndetse no gutsindwa kuko kizakurikiraho urabona ko ishobora no kuzeta akazi rwose muri match za champion yanganje na ekipe ya Musanze gusa ku match ya gishuti itsindwa ngai na ekipe ya Interseri hariya rwose irwavu ni ibintu bitabashimisha cyane bijyanye n'uko ekipe yabo yaguze nyine no buri kiyari ifite experience ivanye mu kinasa ka Fadel Portugal Game Cup na AKF Champions League. So mwebwe mubona ari iki mu byukuri kitagenda neza cyane ni kiye kintu mu byukuri main cause gishobora kuba gitera kuba ekipe ya APR FC tari kubona zita aziri positive kugira ngo mu byukuri namwe mukomeze kwishima nyine nk'abafana afite ekipe yiyubatse neza cyane. Munyemerera none tugaruke kuri championnat y'igihugu ya Gorboro imikino yafite umugabo kutabona mu byukuri championnat yatangiye phase ya mbere rero bakina phase enye mugira ngo phase zakurikira bazakina ihuye rero bari hano Iremera muri gymnase gymnase Iremera niho bari gukina rwose ibintu biraryoshye cyane ama equipe ari gutimburana muze murebe buryo ki rwose aya Makrebe ari kugenda akora ibintu biryoshye n'umukino nawo maze gufatiranye ngira ngo mukoma no kumenyera rwose mukagukundisha n'abandi bantu namwe kandi ukabaryohera ngira ngo rero imikino iri kuba mwazajya muza mukihera ijisho babambaye ama eyeshade. So nibyo ngibyo singiye kubisobanura cyane kuko ngiye kwakira president n'ubundi mu byukuri abisobanure neza cyane ariko ndi buze no kwakira captain wa ekipe ya Gisagara imwe mu ekipe ahagaze neza cyane by'umwihariko noneho muri iyi mikino nyine yafite ubumuga ariko ubu ngubu turi kwibanda kuri Gorboro mukino afite ubumuga bwo kutabona nubwo abari mu kwikina mu byukuri muzajya mubona yenda babona ariko hari ibikoresho bambara bya eyeshade babyita eyeshade bakapfuka amaso ariyo bagakina uwo mukino. So barabisa sobanura neza cyane president na team captain baraza kubisobanura neza cyane mu buryo buza kubanyura neza kandi muraza kubikunda ndabakunda cyane no mukomeze gukora subscription kuri page tukomeze kubana ubwo abo tubana kuri iyi platform ndabemera sana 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 kabisa komeze kuryoherwa n'izi interview zibasobanura n'uyu mukino kugira ngo namwe mugireho understanding ariko by'umwihariko mujye muza kuyireba kugira ngo mu byukuri murebe uburyo ki bayisifura uburyo ki amategeko yawo ngira ngo ni ikintu kiza cyane by'umwihariko rero abanyamakuru bagenzi banjye nekeza ko rwose na abashishikariza kuza kwa tendingu umukino kugira ngo nawo muyongere mu byukuri mu byo usangiza abanyarwanda imani bari yatandukanye twa turi hano kuri Remera kuri gymnase nyina hari ari kubera ayi mikino ya championa y'igihugu muri Gorboro turi kumwe na perezida imbere ya kamera imikino irahumuje ni match mwateguye gute bigenze neza bijyanye n'uko mwe mwarabiteguye ama ekipe yose ishusho nyuma yuko iyi raundi irangije niye komanteri wabwira abanyarwanda akunda imikino yafite ubumuga by'umwihariko Gorboro. Urakoze cyane nk'uko ubivuze uyu munsi twatangiye shampiyona y'igihugu ya Gorboro shampiyona twatangiye muri weekend yitabiriwe n'amakipe ageze kuri 20 12 y'abagabo ndetse na makipe 8 y'abagore ni shampiyona rero ikinwa mu mafaze ubu twa dutangiye faze ya mbere ariyo yabereye hano kuri stade gymnase y'abafite ubumuga faze ya mbere irangiye neza irangiye tubashije gukina imikino 24 ubwo ndavuga ibyiciro byombi abagabo n'abagore turashima yuko amakipe yitabiriye nubwo bitari byajya kugera twifuza kuko turifuza ko byibura uturere twose twagira amakipe y'abafite ubumuga bwo kutabona ndetse n'amashuri ibigo by'amashuri nabyo bikitabira. So ntabwo byaba byitabira neza ariko twashimira kuko bimeze kugeza kuri isaha byibura uturere tugeze mu icumi turimo amakipe ya Gorboro. Okay.
Yenda dusanga tugana ku musozo uratera uraduha commentary ku bijyanye no buriki umukino mu byukuri kugenda aba implemented mu Rwanda urumva no mukino usanga utamenyerewe cyane ariko binajyanye nuko yenda abanyarwanda baba bahugiye mu ndi mikino ugasanga batamenyereye imikino n'ingiyi ni kuki cyakangahe mu byukuri gorboro mu kwimenyekanisha abanyarwanda cyangwa se muri kibayakiriye ni yishusho waduhereza kugeza uyu munsi Gorboro numwe mu mikino kimwe n'abantu batabona bafite umuga wo kutabona tugitangira byari intambara ntabwo byari byoroshye ariko hamwe n'ubuvugizi dufatanyije na NPC Rwanda ndetse n'imiryango y'abafite ubumuga birimo biragenda bise ubu ngubu turashima yuko byibura hari abamaze kubimenya yuko imikino y'abatabona ihari ndetse ngira ngo nawe wageze ku kibuga uburyo ari imikino iryoshye cyane turakangura rero n'abatari bamenya ko iyo mikino ihari kugira ngo bajye baza bifatanye natwe bazabona uburyo umukino w'abatabona uryoshye mpamagarira buri munyarwanda wese cyane cyane abatuye mu majyepfo mu kwezi kwa 12 mu cyumweru cya mbere faze ya kabiri izabera Huye muri Kaminuza Nkuru y'u Rwanda so abatuye Huye abari muri Kigali mwese muratume muzaze twifatanye murewe uburyo abatabona bakina kandi birashimishije cyane okay katugushimire murakoze cyane kuri umwanya muduhaye asante kanangira bifurizwe byiza n'ese ko mu mezi nza cyane n'ibyo atandukanye turi hano rero uko je nazi Remera ari kubera umukino wa championnat muri Goalball ni phase ya mbere hazaba phase nye ni phase ya mbere ndi kumwe na team captain wa equipe ya Gisagara bimeze bite natangira kubwira abanyarwanda n'abasobanura umukino ko bisa nk'aho abanyarwanda turamenyera uyu mukino by'umwihariko abakurikirana nyine sport yacu no mukino meze ni championnat imeze imwe mwayiteguye mute ko Gisagara isanzwe ifite izina haba no muri mu mikino gitandukanye yafite umuga ibiza kwisonga n'ubundi mu Rwanda ni match imeze uyu munsi nago muri akina ko match ritiko cyo mu kanya murakoze cyane amazina yanjye yitwa Mugisha Vensa ndetse ni captain wa Gisagara Gorboro Club mu byo kuri tumenyereye gukina muri championnat ya Gorboro iyi ni phase ya mbere 2024-2025 ariko urebye imikino iragenda neza nta kibazo ibi biraduha icyizere yuko muri phase enye tuzitwara neza kandi ukaba ubona no uburyo biteguyemo ni neza muri rusange ubwo ariko abantu nago babasobanukiye gutyo harakinwa matches zingahe uyu munsi kugira ngo byibuze n'abakunzi ba Gorboro bavuga ati tubasha gushyikira Gisagara yacu by'umwihariko n'ikipe nyine isanzwe ifite izina muri iyi mikino bayibaza no kureba imikino muri rusange haraba match nyinshi ariko wenda ibyo fixtures abasifuzi baba bazifite gusa twebwe nka Gisagara uyu munsi dufite match imwe kuko ku munsi wo kwisabata twakiriye match ebyiri Okay. Muri rusange dufite match imwe tugiye gukina n'ikipe ya karere ka Musanze. Ubwo garuka no kuri groupe y'imwahaguruka nyine mu zano Kigali gukina championnat. Ni groupe imeze nta kinyi bangahe batanga icyizere. Muri rusange ikipe ya Gisagara Gorboro Club ifite staff igizwe n'abayobozi harimo directeur wa social mu karere hakabamo NCPD coordinator w'akarere hakabamo n'umukoci mukuru ndetse n'umukoci wungirije dufite ikipe y'abakinnyi batandatu muri rusange ngo ni batatu abanzamo n'abasimbura batatu n'umwazanye kuko Gorboro abakinnyi batatu ni babanza mu kibuga n'abajya babisobanukirwa so ubwo tubaza kugenda nyine tugumya twa updating abanyarwanda n'ubundi imigano byitandukanye no mu kadeni njye kwita njya kuri Fine FM nibyo turi buze kubitsaho n'ubundi ubwo rero nabifuriza intsinzi ndagaruka kureba rezi tuko seza tubaza isa reka ngushimire cyane murakoze cyane nawe so n'ekipe ya UR Rukara irangije gukina umukino wa shampiyona nyine ni muri Gorboro ni phase ya mbere bari gukinira hano nyine kuri gymnase Remera team captain
tuganize ni match ari meze te kugira ngo abanyarwanda sobanukirwe uyu mukino mu magambo make cyane. Okay, so amazina yanjye banyita Imana Ishimwe Victor. Ndi umunyeshuri ishami ry'uburezi rya Rukara, University of Rwanda. So twaje hano muri fase ya mbere gukina imikino bita goalball ku batayizi. Umukino w'abafite ubuga bwo kutabona ariko n'abantu basanzwe nyine baremerewe barayikina bakambara ama eye shade. Nkuko bisanzwe rero dusanzwe dukina abakobwa bacu batwaye igikombe umwaka ushize nitwe tugifite. Turifuza gutwara n'ikindi nubwo wenda bitatangiye neza ariko mwatsinzwe bingahe ntabwo twatsinzwe byinshi ariko twagerageje ariko ubutaha hamwe n'Imana bizakunda kandi igikombe ni icyacu tuzanakisubiza. Niki wabwira nyine nk'abanyeshuri nyine bataba ba interested yo kuba participating muri umukino wa goalball by'umwihariko avuga ati ni umukino afite ubumuga bwo kutabona kandi twebwe turabona, so commentary kuri iyo point. Okay, hari n'abantu baba bafite ubumuga bwo kutabona ariko kubera nyine ngo babumva ngo ni ibintu by'imikino ngo kandi barashe kwiga kumva nyine batabijyamo ariko njye nabashishikariza kubijyamo kuko ntabwo birangirira mu gukina, hari n'igihe wakuramo andi mahirwe yatuma ubaho neza no kuruta uko wari kuzabaho wenda wararangiye ibyo kwiga ibyo uri kwiga. Okay, reka mushimire cyane. Ndumva ari ibyo ngo natwe tutakomeza gukurikirana imikino ndetse n'izindi gahunda zigiye zitandukanye zikomeza zitegurwa nyine n'ubundi kuri Gymnase i Remera. Mushimire, murakoze cyane. Asante.